Abantu bashyira video kuri YouTube hano mu Rwanda bishimye cyane ubwo Bruce Melody yavugaga ku bijyanye na monetize hano mu Rwanda ko idakunda. Akaba ariyo mpamvu banamushubije neza cyane bakamubwira ati ibi bintu bagiye kubikurikirana, abanyarwanda nabo bakajya bakirigita ifaranga rivuye mu bikorwa byabo. Bruce Melody yakoze ahantu abantu benshi bakora kuri YouTube bashyiraho amavideo, bakora ibiganiro byiza, banakora amavideo meza, ahantu heza cyane yabavugiye ku buryo babyishimiye. Ni ibijyanye na monetize ku banyarwanda. Ubu ngubu iyo ufungura channel ubu n'ikindi gihe kizaza YouTube itaremeza monetize mu Rwanda, uzakomeza ukoresha uburyo bwo guhitamo igihugu kiri monetize nka Uganda, Tanzania, Nigeria, United States n'ibindi bihugu byinshi hatarimo n'u Rwanda. Ariko ubu ngubu kuva byagaragajwe n'ibyamamare n'abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane nka YouTube, u Rwanda narwo rugiye gushyiramo imbaraga bikomeye kugira ngo abantu benshi babashe kubona inyungu mu byo bakora kandi bitabagoye cyane batifashishije amahanga. Ahangaha rero niho Bruce Melody nawe yabivuze atsindagira kuko akoresha izo mbuga nkoranyambaga kandi afite abamukurikira benshi, ku buryo rero yerekanye ahantu umwutsuri bakaba bari wakubite bya bindi bita kuhotsa bikabije, ku buryo igisubizo kizavuka kizaba ari cyiza cyane ku bantu bakoresha YouTube bashyiraho video kandi bagakurikirwa n'abantu benshi. Ikigaragara monetize igaragazwa nuko abantu barebye video yawe bashyiraho, YouTube igira gutya igashyiraho utuvideo dutoya tugira guti twamamaza ibikorwa by'abantu babishyuye. Iyo mu Rwanda rero hatari monetize nk'ubu batemerewe kuba bakoresha ubwo buryo, niyo mpamvu izo video zishyura baba batazibona. Ibanga bashyiraho video bose mu Rwanda bifashisha ibihugu byo hanze kandi nabwo bagahembwa barebwe n'abantu bo hanze cyangwa bo mu Rwanda bakeya nabwo bidafite inyungu. Ariko u Rwanda nirujya mu buryo bwo kuba wafungura YouTube channel bikorewe mu Rwanda, ifite location yo mu Rwanda, bizabafasha kuba babona izo video zamamazwa ku ma video bakoze, nabo bunguke babone inyungu zivuye ku byo bakoze mu minsi iri imbere. Kuva byarakemuwe hasigaye gusa kwemezwa habura akantu gato, abantu babyishimire cyane kuko biri imbere bizaba bimeze neza cyane. Nimba ukora content ikaba ikundwa n'abantu benshi, shyiramo umurava kuko iminsi iri imbere nawe ugiye kujya wunguka mu byo ukora, hanyuma utere imbere. Na ba Bruce Melody bakoze batazi yuko hose bizahagera, ariko ubu ngubu niwe utanga ubuhamya imbere y'abakuru b'ibihugu n'abanyamakuru benshi cyane bari aho ngaho bakurikiranye ijambo rye. Ibyo rero byagezweho kubera gukora kandi no kudacika intege. Yabahaye inama y'uburyo yakoze kandi agahera mu ntangiriro kugeza ahageze. Urugamba rwose rubaho kandi ukarurwana n'imbaraga zawe zose. Kora video uyishyiremo imbaraga, uyikoreshe imbaraga zose ushoboye, niyo yagutwara umunsi wose uyikora uyitunganya ukayishyira kuri YouTube nta na kimwe uyimye, izagira akamaro kuko abayireba bazabona yuko kuko wagize imbaraga zo kuyikora, wanayihaye ibishoboka byose, bayirebe babona yuko inyigisho bahaye zifite akamaro. Nyaboneka nimba ufite impano ukaba ubona impano yawe hari icyo yakora, shoramo ukora ibishoboka byose, iyo mpano yawe izagira akamaro mu minsi iri imbere. Niyo mpamvu utacika intege, niyo wakora ugahura n'ibisitaza byinshi ariko wirambirwa, kuko ikigaragara uzabona icyo ugeraho, kuko ubucitse intege birapfa byose. N'ubwo hano kuri YouTube bisaba gukora cyane, nk'uko wafata isuka ukajya guhinga mu murima ugategereza amezi runaka kugira ngo uzasarure, cyangwa byaba na ngombwa ukarumbya, niko na hano kuri YouTube bigenda. Bisaba gukora cyane ugakora udacika intege, ku buryo
ugeraho unanirwa ariko ugakomeza ugasunikiriza, ugahura n'ibisitazo byinshi, ugahura n'icyokere cyinshi, ugahanagura ukajya mu madushe ukiyuhagira, ariko igihe bikazagera bigacamo. Ni nayo mpamvu rero na hano wakora cyane, ibintu urabikora ejo bikarumba, ejo bundi ugasarura bigacamo bikagenda neza. Ntabwo hano kuri YouTube ariho uzanga ejo bundi uhita uhembwa, bisaba kugira ngo ukore cyane kandi ukore ibintu biri bwigisha abantu bagukurikira. Hano bisaba kuba uri umwarimu runaka ukomeye, kandi uwo mwarimu ntabwo ari uvuga ngo ni uwabyize cyangwa se ubugize, bisaba kubushyira mu mati kandi ukaba ufite n'inama utanga nziza, noneho ukaba unatanga urugero rugaragara, abantu bakabona ko ibyo uvuga n'ibyo ukora koko hari ibya nyabyo. Ubu bazagukurikira cyane kuko uzaba bahereza ibintu bizatuma bagira icyo bageraho. Umuntu uza kuri YouTube wese aza avuga ati ese iyi video irangiza kuki, akaza areba koko video imugirira akamaro. Niyo mpamvu rero nawe nimba uje kuri YouTube ukeneye gukorera amafaranga, ugomba kuza ufite ikintu uri buhereze umuntu kureba ko kiri bumugirire akamaro, nk'uko ukora indirimbo igakundwa.